Ariko amababisi, mwajya muragendera inzira, muzajya uraza uri kwisitaza ku bantu, bite byawe? Niyo wanyita n'idebe nose shaho, ngewe ntabwo ndesha namwe rwose. Ngewe ntabwo nari mbikoze mbishaka, sibyo my nigga? Ahubwo ibyo birakureba. Ngewe ntabwo mba nzi izanyu wanyu, ntabwo mba nzi izanyu. Ariko abantu b'iki gihe mwabaye uti mwajya muragenda mufite imitima. Hari igihe ikindi gihe tuzongera guhura ukongera kwangura ibintu nk'ibyo, bintu ngiye ngakwereka buriya. Mbo umva rero, ariko ndi umunyamahirwe, samusanga telefone nyiguyeho, ariko buriya ndureba haramba mujijishije, mba mukubise igitsiburira, ngiye ngahita mwemeza. Ariko rero uru rugo rwagaragara ngo rurimo ibiryo sha. Aha niho rwose, ni hano ndahandi. Ariko rero nibutse umugambi kugira ngo bano bantu mbajye bora, urumva? Ubundi ngiye gukwereka uburyo bakora dawe, urumva? Nge ndi umwana w'imihanda, ngomba gushaka uburyo nabaho wana. Umva rero, ndatinze no mu magambo menshi, nubwo niyo nuba ndi kwiyongorera atananyumva. Ngiye kugenda nsabe toilette, agira amahirwe nimusanga hanze. Ariko mwa ahantu ni mu bakire, ndagize icyo mbakura naba nitwa Susa kandi ari njye mbaguye official. Hano mugomba kuhakora ikintu. Pardon, pardon. Wa mutipe narije kureba arandatiye mwaka karitsiye, ariko si ko mfite nimero ye. No, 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 no. Ya, birashoboka bitese ni isabune nagendanye, telefone nayicaginze. Yesu we! Ya. Kariya gatipe dukubitanye igitsiburira niko kayijyanye, kanzubira inyuma kataragera kure. No, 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 no. Muraho, muraho boss, muraho, muraho boss. Mukomeye cyane. Nari ndi gutambuka, numva nshaka kugira. Kugira iki? Kugira. Ikindi hako urikiragi kuvuga byakunaniye. Nari ndi kugira ngo mundize kunduza ku bwiherero. Nicyo cyari kingenza ababyeyi. Ibintu uri kwigira ngende kubona bitagupendeza. Ubwiherero hano bakubwiye ko hari ubwiherero bw'ubuntu? Uvuye iriya rero ubonye ko ahangaha hariho uratoragura wese y'ubuntu, wese urayishura ko gasa kari kwinyunyanyunya, si mubi ganda. Ariko mwaba bagira neza ko Imana izabagirira neza, ni ukuri. Ntabwo ndatinda ngo ni n'amasegonda, ndabikora vuba vuba, ni ukuri pe. Bakozi b'Imana, ni ukuri rwose rwose, wambabariye ko meze nabi, ko na n'ubundi kumva bimeze nabi rwose, ndakwinginze rwose. Ntabwo uratindamo, ugatinde ku ziko. Ubundi si uri kumbwira ngo ntabwo uratindamo? Iyi ngiyi ni wese nakubwiye ko atari iy'ubuntu gusa, kubera ko uvuze ngo bakozi b'Imana, icyo kintu cyo ndacyemeye pe. Kuko wagenda utanarinda wanabinjugunyaho, kagenda kaza iruhande. Yego, muri abakozi b'Imana rwose. Genda. Yesu we! Ubwo yagiye, urumva, mba nitwaje igikoresho. Ntabwo nari nshaka kujya muri toilette njyewe, kandi njyewe ngomba kubereka ko mba mbarenza abarezi. No, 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 no. Ntabwo kariya kanyama ntugasiga, kariya iyo kageze mu mubiri kakwereka ibintu byose. Kangereke. Uri igitego cyanjye, uri igitego, uri igitego cyanjye sha, ndagutsindiye. Ntabwo, ceceka, ceceka, nuteza akavuyo batanyumva. Ceceka, sibyo? Ceceka, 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 ceceka. Ngiye noneho, Mana yanjye. Dore nayashuka ni ukuri kw'Imana. Ubwo se tuvuge ko bibuze? Ntabwo bishoboka. Umuntu uri muno, yewe mu, yewe mu, ni ukuri kw'Imana, dore ngarabuze da. Yesu we! Ubwo si ibi bintu ndabisobanura mere gute? Dore nazanga uko ni ukuri uyu muntu ndamwica, ndamutaba. Ntabwo byumvikana. Mfasha none, warebye byinshi biraguhegama, ikintu gike bamangitse. Oya, ngewe ndi n'umwana mwiza, no si byo, ndabizi. Ibi urabizi, urambereza telefone yanjye, ibyo ndebe urabinzana. Ariko boss yarambaye, yarambwiye ngo njye kumena ifumbire, buretse njye kumena. Iri ni ifumbire? Ni afite anamena n'ifumbire ry'abandi, nimujya muragira. Ariko reka banze njye kumena ifumbire ry'abandi. Ariko iryo fumbire Boss, wandika, wandika. Iryo fumbire kwanga ko ngaho. Ndakubonye, ndakubonye, ndakubonye. Ndakubonye hasi. Mfashe, mfashe, ariko itonde, buretse ubwire, rekera igisabo. Murasaraga cyangwa mwaba mufite ikindi kibazo? Usaraga gute? Njye uyu muntu anyibiye inkoko, inkweto sinakubwira, noneho uzi ishuka yanjye. Byarambwiye ngo agiye kumena ifumbire, niba iri fumbire ari zahabu sinzi. Okay, iki gisambo ni icyanjye rero. Njye ntabwo ibyo wabimbwira njyewe, kuko ukurikije ibintu yantwaye. Mbikubwira gute? Telefone yanjye yahinduye isabune. Ariko Mana yanjye! Mbabarira umusakure, urebe telefone yanjye niba utarayimusanga. Telefone yahinduye yawe? isabune. Ngende n'umwere. Urumwere, urumwere, ahubwo uraba umwera sha. Shaka telefone yanjye. Telefone yanjye. Shaka phone yanjye. Inkoko zanjye uzishize, inkoko zanjye uzishize. Oya, umva. Inkoko zanjye uzishize. Iki ni igiki? Iki ni igiki? Iki ni igiki? Kumbe ntabwo ari njye muntu wa mbere wari wibye. Nayitoraguye, ndekera telefone nukuri, niyo nari natoraguye. Urasigarana ibihango uyu munsi. Niyo nari natoraguye nukuri. Inkoko zanjye zishize zose, wazipakiye muri iki gifuka. Ntabwo ari nyina, nukuri nari ngiye kukumenera ifumbire. Mana yanjye, nzakwica, nzakwica. Si ubwa mbere, si n'ubwa kabiri. Ngiye byanjye byose ndabibonye, reka ngusigire igisambo cyawe. Aka kanya tubaye umuvandimwe sha, tugiranye isano. Watega bakubita. Inkweto zanjye ziri n'inkoko zanjye zose n'ishuka yanjye. Oya, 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 ni ukuri. Oya, numva, umva, ni ukuri nabirebaga bikizana.